Sasa agura amakara y'100, aguze udukara tw'100, aguze udukara tw'100, acukura WC, acukura WC. Mbona naje kugutereta none ama-100 ngo umufashe amakara. Wa yumva wanyu we. Sister rata, uyu mwana ni umuri hano. You don't know. You don't know why it's going on. Wambabare baba, umufasha akaboro. Ushaka gukora iki? Ndashaka kuvugisha uriya mwana wawe, ureba mama. Ujya gukora iki? Mvugishije uriya mwana, mbabarira, ndaguha igiceri cy'ijana. Kuvugisha uriya mwana? Mbabarira, ndaguha igiceri cy'ijana. Harimo iki? Reka Ni mbanze amakara. ndebe. Ni amakara nayo mvuye kwigurira gusa. Wala mfasha kabisa nivugishiriza umwana, ariko atanshishamo ijisho. Hano uragira ngo anshishemo ijisho mvuye kugura amakara? Mfasha, ariko mfasha, ni ukuri ndaguha 100. Erega ni wowe ubinkorera imba nanjye. Ariko n'uriya muntu arashya yarura iki? I am finished. Ndebera ngo, ariko nanjye reka nze ndebe. Amakuru, muraho neza? Nanjye banyitaga Vana, ndi mu mabugaye ewanze ngana ari amazu yose ubona hari epfo n'ahari. Ugize Nese sister, wampaye utuntu twabiri? Nimero zanjye ni 112. Ko tudakorana se? Mbese uri CID nawe? Iyo nomero ni iya Izo nizo polisi. nimero zanjye. Mbese ko nakuzi, ukorera mu iyihe unit se? Sister, none se wampaye twari twabiri tujyanye n'akazi? Aya makara nyatanige. Uriya mwana se muri kumwe? Ntabwo uriya muzi, ntabwo nkuzi ngewe, ntabwo nkuzi. Ni uwahehe uriya arahatanyero turamutwara. Banza ugende ufate amakara. Sawa, ntabwo nzi. Ako si ubwo wowe ugenda ni hehe nkuzi wowe? Eh, sawa. Ntabwo ugenda kuzi anyero twe twari twabiri. Eh, ntabwo nzi, sawa. Data agura amakara y'100, aguze udukara Kwita tw'100, kuri uyu mwana navuga rero. Aguze udukara tw'100, acukura WC, acukura WC. Mbona naje kugutereta none ama-100 ngo umufashe amakara. Wa yumva wanyu we. Sister rata, uyu mwana ni umuri hano. Avuye kugura udukara tw'100, ama-100 Ubugambo ngo bwinshi umufashe cyane. amakara. Uramuzi? Ntabwo tuziranye uyu mwana se. Acukura WC. Ese ntabwo nzi amezi 100 byanjye? Ntabwo muzi uriya 100. Nta kibazo byange, tuno dukara ndaje wanjye. Wewe ugiye kujya, ariko nivugira Ndaje nivugana ndutware. n'umuntu. Zareka ndutware. Ndabona ukundiye umwanya, reka nigendere. Umwana ari gukora amakara arayajyana. Umva se sister, none wamara tutukura turemera koko? Nakubwiye ko ari 112. Ako si ko tudakorana muri CID sura mwana ari amakara arayajyana. Wowe wataye umutwe. Se wamfashije sister, mfasha kabisa. Bayi. Tujyana kuri sinema hano, amakara akiyajyana. Kuko turatifu turatifu turatifu. Muraho, nitwa Elisa Ineza Kevin, mukaba muzi ku izina rya Bwenge. Ibintu dukina ni comedy kugira ngo tubakorere munsi mwishime. Abana, si byiza gusubizanya n'ababyeyi banyu nabi. Babyeyi namwe, si byiza kubwira abana banyu amagambo akomeretse. Reka na Yesu yarabivuze ati: "Nimureke abana batonya bansange, ntimubabuze, kuko ubwami bw'ijuru ari ubwabo." Akandi kantu, ndabakunda. Simugenda mudakanze subscribe kuri Bwenge Nasi, muyikande hano. Bye bye. Jack Claude yongeye arasinda. Mbokaro bose barekera inzoga, ariko isi irangiye nyihere irindazi. Reka nyine n'uyu nguyu Claude. Urashaka irindazi? Yego kazungu we. No muri Rwanda Revenue baraje. Reka mpite mfunga, reka mpite mfunga. Murako ushaka gukwepa umusoro, urabishaka, urashaka n'iyi botike yose, umukire tuzi muri karitsiye, ukaba udasora gusa. Amashuri azubaka n'iki? Kandi afite abana biga. Ubwo ibitaro bizubakwa n'iki? Kandi abana be banarwaye. Kurada kurusha ubwenge kandi ari umusinzi. Uzi ko iyo ukwepye imisoro baguca amande, ubwo wayabona watunahomba. Eh, ariko siko ari byo. Reka noneho mpite ntangira nanjye njye nishyura umusoro nk'abandi. Wari uje kugura irindazi rimwe. Reka mpite nguha abiri n'ubundi ungiriye inama nziza ya kigabo. Uri umwana mwiza. Sumva se, rega umusoro ni umusingi w'iterambere. Papa, ndabona noneho uvuye guhaha. Wumviye muri shop, wumviye guhaha. Ubu se utanze angahe ko mbona ari byinshi? Wumviye muri shop, bino bintu biguze 50,000. Ibihumbi senkani? Ngazana fagitire ya EBM turebe. EBM sibyo, ni ngombwa, pfa kuba nabi gusa. EBM ntabwo ari ngombwa, siko bakwibye. Maze fagitire ya EBM harimo tombora. Kumbe harimo tombora. Ahubwo iyo bataguye fagitire baba bibye n'imisoro ya leta. Imisoro ya leta. Tugende baduhe fagitire, ngo tugende. Banyarwanda, banyarwandakazi, gutanga imisoro ni ingenzi. Erega imisoro ni ingirakamaro, turiga, tukivuza, imihanda myiza n'ibindi byinshi. Abantu mukwepa imisoro nimwe mutuma igihugu gisubira inyuma. Abaguzi namwe mutaka fagitire ya EBM, mumenye ko muba musubiza inyuma igihugu, kuko iyo misoro ijya mu mifuka y'abo bacuruzi. Dutange imisoro twiyubakira u Rwanda rwatubyaye. Bye bye. Bantu mujye ruswa muzi ko nta muntu ubareba, iminsi y'ubujura irabaza, ibyanyu biraza gusubirwamo. Mwatanze serivisi nk'uko bikwiye, igihugu cyacu kikarushaho gutera imbere. Nawe utanga ruswa kugira ngo bagufashe, iyo serivisi ntiramba kuko uba ukoze ibidakwiriye. Twamagane ruswa, tuyirandurane n'imizi yayo. Bye bye. Abaturage mutarajyana abana ku ishuri mukayanywera, muri kwica abana banyu rwose. Umunani mufite mugomba kuduha ni ishuri. Mwihangane muturemere mutujyana ku ishuri. Uzi kubona inshuti yawe yiga wowe utiga? Birababaje cyane. Babyeyi dukunda, si muzabe na papa. Murakoze kuba muzabasubizayo. Imana ibahe umugisha.